Simburamo gutya, ubundi yarangiza agahereza abigishwa be, ariko ubwo njye meje chéri wanjye. Reka nirira ibinyomoro, ntabwo Nawe nirira nicyo imineke. navugaga, izi keya ntabwo wazitanga mbere kutarara. Ngaho n'ibinyomoro. Ariko rero wongere. Maze. Noneho ndabona azanye umwiza da, ni bogari. Nawe utangiye kumenya neza se nawe atari Ikibazo kiri? Urumva wakuze, ariko umusaza wagira ngo Ese nicyo utabona adatandukanye na ka kandi nazanaga mbere? Uyu ni bogari. Nzakora aho twinitse. Umva rero mubwire sasa. Ndakumva. Ugomba kuba ufite ikintu cyitwa inkoni. Ndayifite. Ku rugi ari wowe. Ni njye. Nta muntu n'umwe, nongeye mbigusubiramo, nta muntu n'ugize. Wigomba kwinjira hariya ku rupangu akaharenga. Njye ninkuha amategeko ngo niyinjire cyangwa amabuja wawe. Yego. Kandi ikindi, nakongera kumpamagara mu mazina. Ayo mpamvu. Noneho kari hagati neza, wagira ngo ni Yesu yari ari hagati y'ibisambo bibiri. Ibisambo bibiri se ni ibi? Umva, ibisasa nirwo mbivuga nawe ntubibona reba neza neza, ariko noneho ibyawe ni umwimerere. Uzi ko watuma imodoka zigongana wambaye gutya ujye mu muhanda? Walayi imodoka zagongana, babona igisambo cy'iburyo, babona n'icy'ibumoso. Ngaho umeze ute? Shangiye ntacyo nabeshyera Imana rwose, meze neza. Urabibona se wowe? Wasoje kwiga ariko? Oya. Uracyari kwiga? Ariko indangamuntu urayifite? Ndayifite, ariko ntabwo nari nayifata. Mwambaye n'utuntu twiza rero. Ya, merci. Telefone ni iyawe? Yego. Ariko ibintu byaroroshye muri iki gihe noneho. Kubera? Telefone mu gihe cyacu cyangwa cya papa, umuntu abona wabaga ufite iyi telefone yabaga yaravuye hanze. Kubera ko nyine nakuriye hanze cyane, telefone nk'izi ngizi zabaga zifitwe n'abana bishoboye no mu bakire nzifite nyine, nanjye nyifite, ariko nageze hano mu Rwanda zitangiye kuza ejo bundi. Yitwa mu Rwanda naje bazita ibitabo. Ndabyumva, wese ntabwo yigira. Ndayifite. Ase de ko sinzira mu ntebe ra? Mba nabaye bored, nta kintu. Ase ubu ngubu uba wicaye muri salo n'ibi bintu byuzuye hano koko? Wowe na Sandrine muba mwabyutse mukuri? Akira, akira, agenda ajyana mu gikari, jyana mu gikari, uze utunganye n'aho ngaho muri salo. None se ko mbona uri gusa nkaho ugiye, hari ahantu ugiye? Iyi ndagiye, ariko mu kanya ndaba ngarutse, utunganye hano hantu, ndabona hajagaraye rwose, sinzi. None se ugiye nka hehe? De ngiye hariya kureba za business zacu, ariko sigara aha ngaho, usigara na Sandrine. Erega iyo nsigaranye na Sandrine aba ari kunjomba umunwa, njye kumva. Ntuze tonto sahari, tonto arahari, nagira icyo agukora ubimubwira, araza kumbwira, sibyo? Ariko mama, ubundi ikibazo mba mfite ni nacyo kirimo. Ubundi bari abatonto bose bahora baza papa ntawe uhari, ubundi ku kibazo. Nose hari ikibazo, hari icyo batwaye si ba so wanyu? Nta kibazo. Ngaho genda rero. Aba yambangamiye rwose. Oya, genda, genda, ndakuzanira biswi. Genda utunganye aho ngaho. Nta bya biswi, ariko nyine aba yambangamiye tu. Bite? Sawa mabuja. Biragenda? Bimeze neza. Akazi karagenda? Karagenda, akazi kameze neza. Ndabona wagatangiye wiyesitaye. Nagatangiye rwose. Noneho rero hano hari condition tugira tugenderaho hano muri iki gipangu. Condition? Icya mbere, ntugomba kwemerera umuntu uwo ari we wese hano kuhinjira naguhaye uburenganzira. Njyewe nihazajya hajya kuza umuntu, nzajya nkuhamagara nkubwire ati haraza kuza umuntu umeze gutya na gutya, nkusobanurire, abo nibo wemerewe kugira ute? Gukingurira. Uwo nakubwiye ubwo nyine nta mushyitsi mba Ugomba kwinjira aha ngaha. Wumvishije? Ndabyumva. Ikindi cya kabiri, nta bintu bya gutya, amagambo. Yahuye mawe, janjye ntabwo nyavuga amagambo. Agakora ibintu by'amagambo hano. Ntayo rwose, njyewe niyo rwaba ari urushishi, nta muntu uzinjira igipangu njyewe ntamuha utambwiye kuri telefone cyangwa umpamagare ngo mukingurire. Ni uko nguko hano bigenda, ngomba kuguha amategeko ukayagenda, iyo uyarenzeho bitahira. Ndirukanwa. Ni uko nguko bimeze. Mabuja, umutekano n'uwanjye mba nahafunze kugira ngo n'igisiga cyiza nkireba mpite nkica. Noneho amategeko ari hano. Amategeko aya ushobora kugira ikibazo. Sawa rero, wirirwa akazi keza. Sawa mabuja. Nta muntu uzahinjira ntakumva. Niyo yaba isazi ntayizinjira. Yego ko mana yanjye. Soza utanakuzera. Ni meza. Ako woza utanahamagaye. Telefone yawe yananiye nukuri. Nahamagaye. Telefone nayo imaze kuba umva, ariko mu rugo nyine hariyo wa mutipe wa wundi nyine twaje. Ushobora kujyayo nyine ukamusuhuza, ariko musibe ibintu byo kurengera, abizi ko hariyo ka gaseke kawe. Oya sha, ngiye kureba za business uzi ko cya gisaza cyabuze se. Oya, ugiye mu rugo ndaje. Sawa rero ubwo ngubwo ndagusanga. Sawa nyine. Sawa. Bite byawe? Shaka nde? Ndashaka umuntu urimo hano nyine. Bose wawe. Uzi wanjye se hari uburenganzira yampaye ngo umukingurire? Muhamagara umubwire ko ari uje. Muhamagare se nuko ukambanze mubaze none. Ngaho genda nyine shaka. Zabumureke, mureke turaziranye. Ngaho ngwino mvuga na boss. Ntukagire ikibazo kuri uyu nguyu rwose. Meze gute? Sawa, makoroze. Nta kwambaye neza nk'umuntu uvuye ahantu. Ntaho mvuye ahubwo se waraye hano? Si kuba naharara icyo byaba bitwaye kandi. Cyane se uko twumvikanye amasezerano yacu ntituyazi. Turayazi, nta kibazo. Amakuru se? Amakuru ni meza, ubu nta kintu nashinze hano. Wari ugiye? Narinje kureba Angel, ariko duhise duhurira hano ajya mu kazi arambwira ngo ngere mu rugo urahari nyine. Aguhaye karibu? Yampaye karibu. Noneho niba yaguhaye karibu, karibu rwose mu nzu nta kibazo. Urisanga rwose. Mama ari nawe bahari.